Yes, na none nongere mbifurize amahoro y'Imana mukomeze kugubwa neza kandi Imana ikomeze kubana namwe. Ibisanzwe rero mbagezaho amakuru agiye atandukanye avugwa mu Rwanda ndetse n'ahandi igihugu cy'u Rwanda. Izere ko mukomeje kumererwa fresh. Abagiye kubabwira ibijyanye na filime yangwa se ibyare kuri filime ya Mutiganda wa Nkunda iri kwerekanwa mu miji igera kuri 15 ya Afrika. Kabisa ni filime imeze neza, ariko ndaza kubabwira byinshi kuri iyi filime cyangwa se ibyariye kuri iyi filime nyuma yuko bashimira mbabwira ngo mwebwe mukurikira amakuru ya Grazia Africa. Kabisa Imana igikomeza kubana namwe, turabakunda cyane, turabakunda cyane bya hatari, turabakunda. Yes, Imana igikomeza kuba byari byiza byose mwasengiye birimo amafaranga cyari cyane amafaranga, ariko niyo nkunze guheraho, ariko ibintu byose mwamaze kubona ko mu isi bisaba ubukaro. Akoma mbabwira ngo Imana igikomeza kubaha ibiceri yuzuza amakofi yanyu kabisa mu bingagari, urebe ko byazakunda. Filime ya Mutiganda wa Nkunda izwi ku izina rya Nameless atangiye kwerekanwa mu miji cyangwa se mu nzu za sinema zigera kuri 15 z'ibihugu 9 bya Afurika. Filime yasohotse mu mpeshyi ya 2021 yerekanwa bwa mbere mu iserukiramuco rya sinema rya Freiburg ryo mu Busuwisi no muri Fespaco. Filime rero ni filime imeze neza cyane, aho yanegukanye igihembo cya filime yanditse neza best script. Yatsere filime yanditse neza byahatari, babwira ngo mugende kuri website mugende murebe NAMELESS. Filime ziriza byahatari. Iyi filime yatangiye werekanwa guhera tariki ya 21 Mata 2023 mu nzu ya sinema za Kano Olympia igera kuri 15 zo mu bihugu 9 byo hirya no hino muri Afurika. Ibihugu birimo Congo Brazzaville, Cameroon, Togo, Niger, Burkina Faso, Gabon, Guinea, Conakry, Senegal, Benin ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye. Mutiganda wa Nkunda yadutangarije ko kuba filime ye yaratangiye kwerekanwa mu bihugu 9 bya Afurika ari amahirwe n'igisubizo ku bantu batandukanye bahora babaza aho barebera filime nyarwanda. Yagize ati ni gake cyane tubona filime zacu zerekanwa mu nzu ngari za sinema mpuzamahanga, akenshi usanga abantu batubaza aho bazireba bakahabura. Gusa kuba filime yanjye iri kwerekanwa muri izi nzu za sinema iby'agaciro gakomeye cyane, kuko ni inzozi za buri muhanzi wese kubona igihangano cye kigera kubo yagikoreye muri rusange. Yesa filime nk'iyi ngiyi imara iminota 90 kandi ibasha kuboneka uretse muri Kano Olympia, ariko kugeza ubu ntiharatangazwa amatariki izerekanirwaho byimazeyo. Iyi filime icuruzwa n'ikigo cy'abafaransa Orange Studio cyafatanyije na Vivendi Group ifite mu nshingano izi nzu za sinema za Kano Olympia mu kuyimenyekanisha hirya no hino ku isi. Ku isi hose mani, yes, tuja kugira ngo sinema nyarwanda zambuke imipaka, kumve ngo muri Canada, mu nzu zo muri Canada za sinema aho bari kuyireba kwanza. Ibi ni byo dushaka. Kinamo wive kijyana na Colombe Mukeshimana, abakinnyi b'imena igaragaramo Ndimbati
Nicole Wineza uzwi nka Mama Benny muri City Med Jive niyo mungeri uzwi nka Gatari muri City Med ndetse n'abandi batandukanye kwanza kugeza ubu ngubu umutiganda wa Nkunda afite gahunda kugeza iyi filime kuri televiziyo zitandukanye za Canal Plus akaba prize muri Afrika guhera muri nyakanga 2023 mutiganda yayoboye filime zitandukanye zirimo Inchuti Frenzy City Made na Ra Femme New The Naked Woman yanditse filime nka Virunga School Seburikoko ndetse n'izindi akaba ariko uko byaye mutiganda bankunda numwe mubagira uruhare rukomeye muri filime na City Made na Seburikoko zikunzwe na benshi mu Rwanda filime zirakunzwe byatari mbingibi rero nababwira ko agasobanuye kari kugaburira abantu benshi bagiye batandukanye aho hari abasani njya mbona binjirira iyi game kandi ni game nababwira ko irimo ibiceri byatari Captain Rapper from Gicumbi akaba yarinjiye mu gasobanuye nabonye ari kuvuga ibintu bigiye bitandukanye ku bijyanye n'agasobanuye yes Krypton Rapper ndagusuhuje cyane mushabitse kabisa akaba ari n'umuhanzi mugiye mu musure Krypton Rapper ni inshuti yanjye kabisa nanjye mu nsura kuri NGD Show I'm called the NGD mfite song itwa Revenge n'indi yitwa Isi mugiye na Krypton Rapper afite indirimbo zigiye zitandukanye zirimo Kirimbuzi akaza Kirimbuzi and what Kirimbuzi turi hariye kabisa mugende mudusure mudusupporting cyangwa se ushaka kudusupportinga mu buryo bw'akanyenyeri 0783486 birumvikana cyane ndabashimiye rero mukomeze kugira ibihe byiza Imana ikomeze kubana nawe mbabwira ngo unakeneye kwamaza kubiciro bito ya wagana rwa Grazia Africa bamaze kwamaza your product yes abakiriya bagatangira bakiyongera ariko akari no mpamvu tukubwira ngo mbere kugana na Grazia Africa tugendera kuri condition zigiye zitandukanye zo condition rero zirimo kubanza wanangura ibintu byinshi kugira ngo bitazagushirana karwana no kujya kuzana ibindi kandi iminota ibigusiga akaba mpamvu rero ugomba kubigira kare kugira ngo ibintu bize kumera neza babwira ko unakeneye promotion kuri platform za ukoresha n'abantu mu kuri 0783486 ukabafasha ku promoting platform zabo ndabashimiye cyane mukomeze kugubwa neza imana ibaye byawe n'ibyiza byose mwasengeye ibisanzwe I'm code NG bagezaho amakuru ajyanye na films ndirimbo abahanzi byamamare imyidagaduro muri rusange wagezaho n'andi makuru agiye atandukanye mukore subscribe turacyari kumwe bye bye ciao ciao